babikoze mu mwanya urenga amasaha abiri bica kandi banezerewe baririmba bo bari bari muri celebration. Reka mbabwire ko iryo joro twahasize abavandimwe bacu bagera ku 166. Ndabona abanyamurenge nubwo bica ntibazashira. Kuko intambara yacu kugira ngo izashire ni Imana. Yesu nawe ntahayeza ngo tujyane ariko kandi dukwiye kurwanira igihugu twakirwanira ntitube imbwa z'abagabo. Igihugu tuzakibona tuzatsinda, ubutari ubungubu bwarakeye turiho muri be. Murabona abangaba aba bantu niyo twojya mu minembwe mwebwe afite mugahagarara gusa bapfurira bahunga kandi uko barahunga. Nota nabahagaze aha ntawe uzi uko twarokotse uretse Imana yonyine yo mu ijuru yahabaye. Kubw'umugambi wayo iraturinda. Mbwira abandi bagabo twari twicanye ndabwira ngo yeme abantu b'abagabo ntibazabapfa gutya, mureke dupfe twiruka batwishe dupfe imbere y'abana n'abagore. Uko niko nababwiye abantu bo mu bivumu hari abantu 78 bari mu muhanumwe, abo nibo bishwe bose barapfa. Abantu bari hakurya mu magaje abantu 15 bose biciwe hamwe, abo niko bapfuye. Abo bantu cyangwa ntabwo ari ubw'Abanyagatumba gusa, ndetse turabuharanira kugira ngo n'abana bacu ntibakazizwe uko baremwe, ndetse n'abana babo tuzabuharanira kugeza ku wa nyuma kandi tububonye. Nanjye ndi mwene wanyu, ndi umunyamurenge, nitwa Ndayishimiye Regan, ndi mwene Rugaju, ndi umugorora, ndi umwishywa w'abadahurwa. Turafatanya na Nseko Nziza mu kuyobora gahunda, hanyuma dukomeze kwihanganisha imiryango y'ababuze ababo mu Gatumba, ariko twese turavukana abanyamurenge. Ubwo ni ukwihangana twese dukomere muri ibi bihe bikomeye kandi dukomeza no kwibuka. Murakoze. Reka ntangire nivuga amazina. Nitwa Jeanne Yagabo, ndi umumama, mfite abana 4 n'umugabo, ntuye muri Amerika, ariko ndashima Imana ko uyu munsi mpagaze aha dufatikanya namwe kwibuka abacu. Navukiye muri Congo ahantu hitwa mu Bibogobogo. Tuza gukurira Uvira, nyuma tuza kuja muri Amerika. Ndasa no kubaho umwirondoro mumenye uwo ndiwe. Nasabwe gutanga ubuhamya nanabutegeye mu Cyongereza, ako byabaye byiza ko tubuvuga mu rurimi twese twumva mu Kinyamurenge. Nk'uko mwabyumvise, ndi umwe mu bacikacumu bo mu Gatumba. Mu bwicanyi bwabaye mu kwezi kwa 8 tariki 13/2024. Mbere y'uko duhungira mu Gatumba, twari dutuye Uvira muri Congo. Mbere y'itariki ya 13 ubuzima bwari nk'ubusanzwe, nubwo tutari turi mu gihugu, ariko aho twari turi mu mezi 2 arengaho ntabwo twigeze tumenya ko ibyatubayeho byarimo birateganywa n'ababikoze. Nari mfite imyaka 13 icyo gihe ubwicanyi bwabaye. Impamvu mvuze ko tutigeze tubitekereza nuko twari tuzi ko turi maboko y'abantu beza, inkambi yacu yari irinzwe, twari dufite abasirikare, abapolisi muri entrance yinjiraga uja mu nkambi, kuko inkambi yacu yari iri ku muhanda. Abazi mu Gatumba ubwo murahibuka,
kandi n'abantu baturindaga na abantu twavugaga ururimi rumwe ntabwo twigeze dutekereza ko hari ikibazo cy'umutekano ikindi cyatumaga tutikeka ko turi mu kibazo buri joro binjiraga mu mahema bakagenda ba patrolinga bareba ko nta muntu kiri hanze n'abari hanze bakatwinjiza mbese byari nk'ibisanzwe ariko muri icyo cumweru ndetse ndi cumweru kibanziriza ndihuta bambwiye ngo mvuge in brief mvuga ko twari tukiri abana twari dufite amactivite menshi muri icyo cumweru twari ko twitegura ko tuzakira the former vice president Azarias so abana bato barimo baduteguza ibintu by'imbyino by'amathire so nari ndi mu itsinda ry'abo bana habaye ku munsi ubanziriza 13 cyangwa se uwo munsi sinibuka neza batubwira ko atakije rero uwo munsi ubaye wa 13 twari turi mu itsinda ry'abana b'abasenzi ryitwaga El Shaddai ndetse ni korali y'abana twari twahuriye ahantu mu dutoza twahoraga dusengera tuganira umuyobozi wacu yaje no kwitaba Imana muri iryo joro witwaga Scoff yari yaduhamagaye aratubwira ati iminsi irimo iragenda turi hano mu nkambi nta kazi nta mashuri muze tuganire atubwira nyine ko tugomba gukomeza kwitwara turi mu nkambi umva twari urubyiruko rwinshi kandi turi hamwe ariko twari tuzi Imana niko kazi k'ingenzi twakoraga muri ayo mezi twabaye mu nkambi gusa ntago twamenye ko yarimo adusezera n'abandi bose twahuriye hamwe uwo mugoroba twaje nyine kubimenya nyuma y'uwo munsi ko ari Imana ari kubitegura ngo dusezerane nyuma yabwo twaratashe ndakeka ko hari nko masaa moya z'umugoroba abantu binjira amahema turafungura dinner nimugoroba turangije nge ndavuga kuri first hand experience kuko twari duhagaze hanze umwe mu bapapa bari basanzwe baza kureba umutekano bwari bwije urumva hari nko hafi masaa 2 adusaba ko twinjira mu mahema ubwo twaragiye turinjira buri muntu ajya mu ihema rye twihema ryacu ryari mu murongo w'inyuma kuko inkambi uko yari yubatse hari inkambi y'abakongomani bavuga ururimi rw'igiswahili hakaba n'amahema y'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyamurenge rero twe twari turi muri iyo nkambi nyine y'abanyamurenge naho yaje aratubwira nti mwinjire mureke kuguma hanze burije kandi nk'uko bari basanzwe babikora twarabikoze tujya mu mahema yacu hari ubwo nko mu masaa 2 nko mu masaa 3 twe twari tubana no mu mama yari afite ikibazo ama complications atwite iwe yogaga mu ijoro iryo joro yari agiye koga aratubwira ati mbonye abantu mu dutoza niyo mpamvu ngarutse ntoze baramuseka arambwira ati aha hantu turi ni mu nkambi abantu bari hanze abantu wabonye ntabwo byumvikana mbese baramuseka ko ari umunyabwoba ariko arabwira ati nsanzwe njya koga nta abantu mbonye ntabwo ari abasanzwe barabrushing off nyine ubuzima burakomeza ariko ntihaci isaha imwe ndakeka ko mu bantu bari bakiri maso kuko mugenda mwumva ubuhamya ku bantu batandukanye twihema ryacu twari tukiri maso n'ikindi twari dutaramye dutegereje ko perezida wacu inkambi Enoke ubwo perezida yabaye atakiza Rubegwa byabaye ngombwa ko abatuyoboye mu nkambi bajya guhura nawe rero mu ihema ryacu twabanaga na perezida kumvaga ko bari buze bakatubwira amakuru uko umuhuro wabo waje kugenda
ariko nti nawe ntiyatashe yaje kutubwira nyuma ko impamvu atabaya akigaruka mu nkambi nuko babazibiye bageze za Rusizi bambuka bajya mu Gatumba bababwira ko nta batemerewe kugera mu Gatumba urumva ko imigambi yabo yari mirategurwa muri uwo mwanya twe tutabizi nyuma y'iyo saha abantu bamwe bajyamye mu ihema ryacu tukiri maso nibwo amasasu ya mbere atangiye kuvuga mu ihema ryacu aya mbere akivuga umumama twari tubana we yahise ataka ko yumva bamurashe ako kanya itarangiza madame Kanyabitabo mba ntibeshe izina sinibuka mama Nyamukunzi ariko tugira ngo wenda n'ubwoba kuko abantu batangiye bataka ngo barandashe kandi amahe amasasu yasangwaga avuga bakatubwira ngo nabashe kwibinka n'iryo joro agitangira kuvuga twumvaga arasanzwe gusa nyuma umuntu yasubije amaso nyuma nkeka ko n'inka ntabwo bigeze baza kuziba kuko hari ukuntu training a brain y'umuntu cyangwa se umutima w'umuntu kwakira ikintu iyo kibaye kenshi ntekereza ko barimo bategura bikaba rimwe tibaje kwiba bikaba kabiri tibaje kwiba kugeza ubwo baje kurasa twe tuzi ngo ni ya masasa asanzwe avuga baje kwiba inka biza kurangira baje kutwica ubwo amasasu yarakomeje mu ihema ryacu nk'uko navuze twari turi inyuma bararasa batangiye kurasira hepfo haruguru ndetse no hagati aho amahema yarebaga umuntu wese wagiraga ngo asohoke yabagarashwe kandi nk'uko mubizi ihema nta gikuta rigira ni nk'isashe bararasaga bica ubwo bakomeje kurasa nyuma ariko uko barasa bateje urujijo rutangaje ubwo bazanaga ingoma amapendo bari bazi ko ubwoko bwacu bw'abanyamurenge turi abantu bakunda Imana dukunda guhimbaza dukunda kuramya nabo niyo forme bajemo biyoberanya kuko iyo baririmbaga ngo turi ingabo za Yesu twumvaga harimo ba Marihemu Nzabakiza n'abandi bose batuyoboraga mu buryo bwo kuramya ukumva biraducanze n'uwagiraga ngo yiruka basanga azi ngo ni abantu barimo bararamya kuko buri joro twagiraga amasengesho na buri rukerera bakomeza kurasa njye mu ihema nari ndimo bw'amasasu yarushijeho kuba menshi induru z'abantu n'izabo z'amapendo n'indirimbo twe aho nari ndyamye nari ndi kumwe n'abana b'umuyobozi w'inkambi ariko mu ihema rimwe n'ababyeyi umwe umuramu w'uwo mama wari umaze gucikana niwe wagiye aca ihema nyuma aravuga nti ntimunyure mu muryango muce inyuma abantu b'imbere kuko aribo amasasu menshi ariko yakeraho bazaga nabo biruka batusanga hari umuntu waje wiruka nanjye mwiruka inyuma ariko ngeze imbere birananira kuko nahinduke nsanga mama ntawe turi kumwe n'abavandimwe bose biba ngombwa ko nsubira inyuma kubareba shitse nsanga bo ntibigeze babyuka aho bari mukuru wanjye nibo bari barashe uwo nkurikira ariko abandi bari bakiri bazima nta n'umwe warashwe nubwo nawe atacikaniye aho ngaho yaje kubaho Imana yaramurinze ariko nasanze bamurashe nabo bategereje ikiri buze kuba nababwiye ko inyuma bahaciye mu ihema twese niho twanyuze ariko bari batangiye kwinjira mu mahema bahagarara ku miryango kandi iyo hari urusaku rwinshi rw'amasasu umuntu ntamenya direction yiruka anyuramo
hari n'uwagira ucyaga cha mu muryango kandi arabagaze agahitagwaho n'abacaga inyuma nabo nuko kuko bari batangiye gutwika amahema y'imbere inyuma wagiraga ngo bacanye amatara barakubonaga nk'uko ndimo ndabareba rero badukurikije amasasu menshi mwirukaga muri nk'abantu batatu ukisanguri wenyine umuntu yagwaga ukagira ngo asitaye ako kabararangira ubuzima busigaye aho ngaho twavuye aho twicara inyuma amahema nahahuriranye n'abamama bamwe barashwe abandi bari kwamiriza ubwo simvuze njyewe natandukane na famiye aho ngaho buri muntu yirukaga aho abonye ntawabwira undi ngo tuca aha cyangwa duca nahuranye n'abamama basize abana babo redi baharangije bafite umuborogo mwinshi abandi barashwe umupapa witwa ubundi pasiteri kabereshe ni watubwiye nti muceceke naha turi natwe barahadusanga kuko nta gihuru cyari gihari ngo turihishe n'ukwika hasi gusa twaje kuva aho ngaho mu gihe amahema ari kwasha baraturangije badusukamo andi masasu menshi naho turahava aho baharasiye abandi biba ngombwa ko noneho twiruka dutatanye nta uri kumwe n'undi nc'ubwanjye nirutse nerekeza ku muhanda kuko hirya y'umuhanda hariho akadistanse gato naho amahema yarari ubwo nta wari uzi ngo ninde warangije cyangwa se nindukira umuzima umuntu yiruka akiza amagara ye nge narirutse ngera ku nzu y'umupapa witwaga pastere mudakikwa we ntago arari mu ihema icyo gihe nsangamo n'abandi nk'abangahe bari kuva cyane mu buryo wafataga imyenda yose wambaye mukayikuramo kugira ngo mubahambire bareke kuguma kufa cyane kandi nta butabazi bundi bwari buhari ubwo buri muntu yageze aho akajya avuga nsisekana karangije nsisekana karangije nuko tugumaho kugeza bugiye guca inkomere twari turi kumwe nibwo baje kuzifata bazijyana ku bitaro ariko uwo mwanya wose mbabwiye abatwicaga bari bafite batwicaga nk'abafite umwanya wose kuko bari bazi ko nta mutabazi dufite batangiye barasa bagera aho barinjira batangira gutera amagrenade ku matente yari ari kure barangize noneho batangira gutwika ni ukuvuga niba hari hariho uwo barashe amaguru ariko udashobora guhaguruka baraza bakamutwikiraho ihema babikoze mu mwanya urenga amasaha abiri bica kandi banezerewe baririmba bo bari bari muri celebration kuri uyu munsi nk'abatwaye umwanya reka mbabwire ko iryo joro twahasize abavandimwe bacu bagera ku 166 abantu 8 nibo tutamenye irengero ryabo abandi 116 nibo bakomeretse muri iryo joro mu buryo bw'umubiri ugaragara ariko abakomeretse mu buryo bw'amabarangamutima bahungabanye ndakeka ko namwe muri aha ntago byabasize muri bazima abo bose basize ubuzima bwabo aho ngaho twasubiyeyo mu gatondo nabo ntabwo badusigiye byibuza n'umurambo ngo tuvuge ngo iyi ni kanaka reka tumushingure mu cyubahiro cye ntabwo babasigiye n'ishusho
twasubiyeyo dusanga nifu bayitwitse mbese barishe bica umuntu bica n'ikintu cyose cyari gitunzwe n'umunyamurenge kugeza n'uyu munsi ari umubare mbabwiye ari twe duhagaze aha ari namwe muri aha nta butabera urahabwa hari uwambajije uyu munsi ndi kuza aha ntese none ko ababakoreye ubwo bwicanyi bari gusaza namwe ubwanyu muri gusaza hari na bamwe muri mwebwe ndetse bamaze gupfa kuko twari dufite ababyeyi bari bakuze n'izindi mpamvu zituma bapfa ese muracaharanira ubutabera murabona ko buzaba ako nambwiye buzaba kuko ubwicanyi ntabwo ari ubw'abanyagatumba gusa ndetse turabuharanira kugira ngo n'abana bacu ntibakazizwe uko baremwe ndetse n'abana babo tuzabuharanira kugeza ku wa nyuma kandi tububonye ubuhamya bwanjye ndabugarukiza aho ariko nk'uko wakomeza kubaza ntese warokotse ute kugeza uyu munota n'abahagaze aha ntawe uzi uko twarokotse uretse Imana yonyine yo mu ijuru yahabaye kubw'umugambi wayo iraturinda tukaba duhagaze uyu munsi kugira ngo twibuke abacu kandi duharanira ubutabera bw'ubwoko bw'abanyamurenge dore kuko bitahekeye aho ahubwo na n'ubu dugikomeje kwicwa ndasoza mvuga aya magambo ndabanza nshimira Imana yabanye natwe muri rya joro kandi iradukomeza kugeza uyu munsi irinda imitima yacu ikiza n'ibikomeri bitari byoroshe ariko yarabikoze ubu ubuzima bwarakomeje ndetse muri twebwe abasigaye rya joro harimo abantu bakora kuri sfia zose z'ubuzima ibyo turabishimira Imana nanone ndashimira abantu batuyoboye ntimukaruhe gufatanya natwe mu guharanira ubutabera ndabizi ko imyaka ibaye myinshi 20 abatwishe barahari agatorwa sarahari nabo bafatikanyije bose barazwi ariko human rights yaracecetse mwe ntimugaceceke kuzageza tubonye ubutabera hari kote mbasigira yiwitwe Roxane Gay iravuga ngo iri mu cyongereza oh too often when we see injustices both whether they are great or small we think oh that's terrible but we do nothing we say nothing we let other people like them fight their own battles we remain silent because silence is easier but silence gives consent when you say nothing when we do nothing we are consenting to the transgressors against us ni jambo ryavuzwe nitwa Roxane Gay ijambo rya nyuma kuri bagenzi banje n'imiryango yacu nubwoko bwacu bw'abanyamurenge ndabihanganisha mukomere hari ibyiringiro kandi bifite ubuzima dukomeze twiyubake ejo hacu n'abacu ni heza hari ijambo mbasigira riri muri Yeremiya 17:7 kugeza ku 8 ubwo na ninshiraga muno numvise umushumba ari kusenga ari sengeramo numva it's a confirmation from God kuko we need it in time as this ni Yeremiya 17:7 kugeza ku 8 iravuga ngo ikasebe mu Kinyarwanda hahirwa umuntu wizera uwiteka uwiteka mubera ibyiringiro kuko azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'amazi gishorera imizi yacyo mu mugezi
ntikizatinya amapfa nacana ahubwo ikibabi cyacu kizahorana itoto ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa kandi ntikizareka kwera imbuto zacu murakoze cyane nganyemerera tuga hamashi jani na bagenzi be ndabona abanyamurenge nubwo bica ndi bazashira abana agace kamwe kari hano kandi nizere ko bataje bose abasaba ari mu Rwanda muri Kenya nuko iburundi nuko imurenge nuko amerika nuko nagira mukomere ntimwe yebe ntakutuza kubaraza ngo pole abantu ba bari mu gatumba twiye pole twese kuko twese abapfuye na abacu uwagurusa umuntu umwe muri mwe bwangaka kambaza ngo gaho vwaho duhuriye njewe nawe twahabona tutari mu bwoko bumwe kuko mu banyamurenge bose abangaba ntawusanga adahuye n'undi icya kabiri hari akaradiyo nimukurikira mpaye numva bya M23 kakavuga ngo ndavuga amakuru ngo atarayo amakuru y'ukuri ngiye kuvuga ku bya politiki ya Congo no kunanirwa n'ubuyobozi bwa Congo ariko cyane cyane masubize wavuze aho abazikiraza ngo se niki abaza rero batumye babaho bakemerwa muri leta subize ko ari ukunanirwa k'ubutegetsi iyo umuntu yamaze kuri kwagira azagenda kubita amaboko mu muriro bariya bazarendo ntazi ko ari mwakiza kiwe ariko yarananiwe akiyambaza n'abato kuyambaje ndahera kuri independence njewe numvise bavuga ko kandi zamvuga vuba vuba mwihangane numvise bavuga ko abazungu bashyize baduteranije njye ndavuga ko duheruka amahoro ku bazungu abami bazagirereke bose icyatumye abanyamurenge batagirereke no guhunga ntibari ensumi ntibokumvisha umuzungu aho yavuga ntibigeze babakolonize kumukoraho akabunga bamukoraho akabunga icyo cyatumye urwami rwacu butarema icya kabiri mbere kuri independence abazungu bose turi abakongomani kimwe n'abandi bose twari kimwe n'abandi bose kuko amaelekisho ya mbere nayibonaga sinatoye ariko nayibonaga hari abitwa ba kandida babaye ba college permanent barato mu mazo materitwari kuri atatu twari turimo batowe abantu b'aba college permanent mu nzu nari ncumisemo njyewe aho nigiraga ku mugorore shefu w'iyo nzu cyangwa se umubyeyi wanjye wo muri iyo nzu baramutoye yitwaga bishyira imbeho ni mukuru wa monseigneur aba college permanent ifizi abo bari aba conseiller ba administrateur mwindanyi muyomba wanjye bamutoye buvira kandi abakandida babitaga abakandida imwenga mugabe yohana baramutoye urumva ko twari mu butegetsi k'abandi bose biragenda ariko twatwa excri tugenda dusubira inyuma aho kuja imbere erema ya mbere murereza yaturutse bandundu ije yaje ikurikiye kwanga ubutegetsi ngo barwanya Lumumba iparte ya Lumumba MNC nje nari ndirimo inganje twagize icyo bita nuko abake sinza abasaza ngo ari hano niba bari inganje twagize ngo president sectionnaire byicaza nari secrétaire wiwe wa MNC uruva ko natorotse kera politique
ndarambye siko kandi ibyo mvuga n'ukuri hanyuma abo babayeho bashatse gutora depite wo kuri province icyo gihe bashaka umugabo witwaga ibuvira yari asesida medicale w'umunyarucuru witwa rwaje kare yari itoje mu zari y'abanyamurenge aratsindwa ndabyenda musengera abizi abandi sinze baracyari batoya turagenda murerije rero yari ifite objectives zibiri kwari kutumarika kuko n'abanyamurenge babaye bamurere babaye bo bamurere bararwana ariko hada kubaho babita abapenepe ufite ingabo wese ni umupenepe hari umupira we twaracokeza twarwanye mu gitashya bamunyaza inka ziwe wamunyaga inka ziwe arababwira ati inka mwanyi ni iz'umukongomane ni iz'umukongomane si iz'umunyarwanda abembe aramubwira ngo umukongomane wose uri na ngombe ari elite umuntu we utunze inka wese ni umupenepe izo nka zaragiye ko yaratunze inka turagenda tugera kwa Mobutu umuntu wadushyize mu magorwa yose ya politiki ni Mobutu Mobutu twaramurwaniriye murere yamunaniye abantu baratsinda bamaraho murere abanyamurenge ni bamazeho murere recompense rero kwari kudushyira muri perdement mbwa w'abantu twita abazayirwa titube n'abazayirwa twe twari ba kandida bado bana nationalité de thèse haba ya ma election ya ndi ya 80 gisaramaze gufa haba na sabandi bagabo barakoze at the great fera barakoze ndabora gisaro nti yagize ingorane nimwe uretse gagiye gufa gisaro yari umutukire ari jibana yarazi kwijibana yataka genda bura nabandi icyo gabanya murenge ntibagira ikibazo twagiraga bo bitanwe ba immigrant n'abanyamasisi nanjye nagiye muri conference baranirukana ariko twatwa ngo bacundi ngo ni bo bashyitse twagiye muri conference baratwirukana abo ngabo ko turavugaga ibyabonese sa makuru icya kabiri aba batware bose Mobutu kisegeti yarenda kumuvanaho umuvanyeho ni abanyamurenge mu bandi batanu bavanyeho Mobutu hano bagashyiraho kabiri wari waratumaze twaratuhari reka mvuge ibya ma election ya 80 82 gisaro yapfuye habaye ama election 82 batubwira ko rero mbwira bacu njyewe twari abagabo bane batanu bane ibukavu ndababwira mureke twitoze nzi ko nzotsindwa ariko nitoze nditoza ko nzatsindwa ariko twereke abakongomani ko tuhari twereke abandi abene wacu habaga abatutsi b'abanyarwanda b'ibukavu bari bakomeye kandi ndi bashyigikiye sinatanze n'urufaranga rwanjye na rumwe nari mfite bansenge yumva bari bakomeye bakajuka bari bakomeye n'abarundi ba Gerard bari bakomeye bampaye amafaranga yo kwiyamamaza nza kwiyamamaza ariko icyo gihe gacyo watorwaga na MPR watowe na MPR wasaga n'uwatambutse hakaba umuhembe witwa Sadiki yari inshuti ya Gisaro akaba ariwo mukuru w'iparti aragenda kubura indosi yanjye ndatambuka twaraga tuya burugumesitiri atugira kampanye bakavuga ngo hari munyarwanda uyu noneho abandi akaba ati ngo aba munyamurenge izina ryanjye ryadugu wa murenge ryavuye kwa Mobutu igihe cy'ama election bamutambo baza kandidatire zabo au niveau province national batwika amaherene ya Mobutu Mobutu aravuga ati nta bantu botwika amaherene yanjye atari abanyekongo batwise amaherene yanjye bafite duruwa muzokopte umuntu wabo mushyire muri asambura kuko bari bazi ko nari kandida ibukavu bamenye izina rya du ntibamenye irindi harimo Rwakabuba niwari umurideri wacu amakominoti yashyize Mobutu yavuga ngo bashyireho umunyamurenge baza kwita kuvuga ngo ni dugu wa murenge nawe havu iryo zina ryarafashe ndagira ngo nigeze ise w'izina siko sigeze w'izina dugu wa murenge kandi iryo zina ni ryiza
muzari komere ko ndimwumva abantu bashaka guhindagera icyo nemera turabanya murenge turi nabatusi wanga ko turabatusi abaye yanze twobiki icyo turi mu kuzira ubwo nubwo butusi ndangiza ndashaka kwihanganisha abantu bakiyangaha babwiye abasore bacu abasore bagira umutima abasore babagabo twoburi igihugu kweri kujya muri Amerika tugera yabana ariko nabone haba urupfu naho icya kabiri haba ubukene naho icya gatatu n'imiruho umuntu yagiye kuragira inka uminembwe nabwiye kisegete umunsi yanakiriye nabwo twebwe ubwa kindi twiye tububona kazane valiwe inka zacu umukene wacu ubungubu yari afite inka 20 inka 20 uyishyizeho $400 la vache wogira ibihumbi 8 by'amadolari umupeza ufite murima gwiwe akagira inka amadolari 8 afite inzu yiwe ntiyarwara kwa shekore none ga ndagira ngo mbasabe mesaje yanjye niye kandi ni umusaza wayo abagabo yaravuze mu cyombero ngo kubingwa wabimva abantu bohongerera igihugu nzi ko mwabonye igihugu data nawe twarakibonye hano njyewe naje mpambiriye nzamvuga ngo sinaje ntashye ko bazabavuga naje mpunze ariko ngira imana sanga byare imana yaravuyeho sinapfa iyo musangaho nasinye ko nzova nage musengere ni wanoroje amafaranga banirukanye buvira atuma akazi ndi Bujumbura banirukanye nasinye gusosora muri Congo ndaza ngo reka nge Kinshasa kandi se sosio yari mbi kayira pana kayira kaganda arambwe ate ngo ndagende Kinshasa igizo zo kwenda bamu butu bande isosio abantu bazo bavuye mu gihugu ndicara nukuvuga abasore bacu abagabo bacu ndanumva ngo arabagabo batatanga amafaranga utanga ibihumbi 20 mufite ugaheza abantu bari mu gihuru ibo kuba bitanze bakomeze ko ntako tuzaba igihugu tuzakibona tuzatsinda ubutari ubungubu bwarakeye turiho murabona abangaba aba bantu niyo twojya mu minembwe mwebwe afite mugahagarara gusa abapfure bahunga kandi uko barahunga icya kabi Dufite abo tuvukana. Kugira ngo tugire n'abarya ba perezida, tugire n'ibiki byose. Ndagira ngo dufite abo twavukanaga badufashije. Abantu bazige kuvuga, abantu baba bagabo, abantu bashime, tibakaba indashima, abantu bamenye. Kanje. Noreka gushima gute. Pambiriye gutya. Baramfunze batantu ngo nagurishe igihugu mu Rwanda nageze hano zaye nabishikwabo namugize guverinere subiyeyo wacu yari umuprofesa yaje gushaka ngo dusubire baramfunga njyewe ngo naje Rwanda gufa namaze imyaka 90 aho uvuga izina ryanjye nageze mu gatumba sebazika yapfuye ndahirwa baravuga ngo bakamwe ndambura mu sinumve ku muntu yambura ngo no kwambura ibirato sinumve naze kubatuka bati muzehe ibintu byahindutse urasubirayo sanga kemwe yarandise ngo umututsi bashyize kya mission pior Rwanda na okendru wa dran tran ko Congo but somari uwo kemwe niwe rifuti yanjye ndaza nonu n'ubu ndacyahari siko simpari Rwanda na Congo nzangenda n'ubu gusa na amagara ga nguyatewe hejuru usama ya ubu niwe ntagiye ariko n'ubu nogenda kuza gukora iki mu buyobozi bwa gito donc mvuge ko ubwo buyobozi buhari n'ubwari buriho kera mugutu yaragize distraction nationalité du thèse yamaze imyaka 30 babe ikibazo cy'abatutsi ndangize mvuga ko bakomeze nte tuzashira cyo ni kimwe kandi mugwe mu byare dufite intambara abajuyife ko bararwana natwe twose abana abantu bakazatujyana kwiga iriya kuko intambara yacu kugira ngo izashire ni imana yesu nawe ntahayeza ngo tujyane ariko kandi dukwiye kurwanira igihugu twakirwanira
titube imbwa z'abagabo narangije babwira ngo umuko bimeze gutya tako tuzaba turiho muri benshi pe imana bakomeze kandi bagasare muraho mwese mbere ya byose no kushima kuba tugeze muri iki cyicaro kingana gutya kirimo abantu bangana gutya ntitwabura kubishima cyane imana ishimwe kandi ubundi iki cyicaro ntabona nicyiteguye cyane ariko ejo niho bampanguye kuri simu abo ntazi n'ubusimbazi bankenera kuko noza hano abo nabo ndabashimiye cyane kuba baranshyizeho icyizere kugira ngo tuze dutange ubuhamya bwa bibogobogo nabyo nabishimiye cyane kandi nabo nabashimiye murakoze cyane ubundi umwanya ni kuragenda kuraba mutoya cyane jewe ndi umwe wacitse ku icumu kandi ni ingenzi zibiri kandi zose zikomeye ndabona 96 murakurikirana imyaka yabyo 96 nibwo twahuye n'intambara iriya miyogobogo ariko mbere yo guhura n'intambara miyogobogo twari mu gihugu cy'ababembe n'abapfurero ahantu miyogobogo hakaba hari ababembe babiri no bari azutwaye umwe yitwa Murumba undi akitwa Kibeka bari ahantu haba mu rwego niho babaga icyo gihe bahamagara abakozi bahamagara pasiteri ngo nibaze baje kuganira agenda pasiteri Gaparasi agenda n'undi Samson Mutagiri n'undi mugabo umwe baragenda ngo amarashobora kuvuga ati yeme ko turumva ibihuha byabaye by'intambara yaturuka za mibunda za Minembwe none mwebwe nimba mwumva kuko mutari muri abo mugende mumanuke ubwami tuze ko gukora tubufite kandi turabatwaye kuko niko byagenze uwo munsi Gaparasi aramanuka baragari batatu ngo bashike barazamuka ariko baza bimi bavuga ngo abantu nibamanuke kuko nta bundi bwami bari bazi ubwami bwari ubwami ubutu nico gihe twari duhari ariko ubwo nyine hari umwuka mubi w'intambara abantu ko barabivuga cyane abantu ko baravuga cyane amaze muri iyo minsi nk'ibiri gutya abantu bikabera muza mwumva n'umunsi bafashwe abantu bo mu biyogobogo barafatwa abandi barahunga wari umunsi w'akazi gatatu ubwo ngo bigera aho hantu abantu biwacu ahantu yitwa mu bivumu wari umuhana munini cyane baravuga ati natwe reka tumanuke tugende abantu baramanuka hari ku minsi 20 mu kwezi kw'icyenda nibwo bamanutse turagenda tugera ahantu mu rwego banaje nari mpari nari kumwe n'umuryango wanje nabo tuvuka na bose tumaze kugera aho hantu mu rwego bango dushike dusanga ahantu hahindutse twasanze hari abasirikari dusanga hari abantu bitwaga ba champagne nk'abapolisi rero si nk'abapolisi abantu batuye iwacu bose barabazi abo ni abantu bari bahari dusanga ibintu byahindutse baranja baratunyaga baduhitije ahantu mu gakanisa baja kutwambura imyenda yose batwambura n'amafaranga dufite uwo munsi turaharara ngo buce mu gitondo hari kwa gatandatu abasirikari bava Baraka bari basize abandi bo mu miyogobogo abanyakabera bagiye bari muri Tanganyika natwe ubwo baraza baratugota ahantu bamaze kutugota ahantu mu rwego ije ubwo nibwo nahavuye mbwira abandi akaba twari twicanye ndabwira ngo yeme abantu babagabo ntibaza bapfa gutya mureke dupfe twiruka batwishe dupfe imbere y'abana n'abagore uko niko nababwiye ariko uwo mwanya abasha ngo mbabwire birabananira jewe ubwo ndahava baranirukana nirukanwe n'ababimbi babiri bafite amacumu yabo
barani ruka nani kintu cha masanga bidi changua tatu ariko ndaba siga ariko abantu bose nsiga bagandisaho abagore n'abana abasaza bose bari bagandisaho bagusuye n'abasirikare n'ababimbi umubemba akamaza n'icumu akamara ibyigitaro mu gitaka nkuko kwaje gutera imisisi uko niko byari bimeze ariko umwanya ndazamuka mwongera ahantu hitwa kunyagisozi abantu barahazi nsanga abantu bose nabo bari kumanuka ndababwira ngo abantu cyagira umuntu usaba kumanuka ihari yahindutse ubwo nibwo abantu bahunze barajabuka baja za mugorore abantu bahazi nabwo abandi kera bari bamaze kurenga ruguru ku ndondo mu bijabo abantu bose barahazi ariko abantu baragandisa aho hantu biteye ubwoba cyane induru ziravuze mbabwira ko nta muntu uzose akurokoka waturutse mu bivumo iryo joro niwo munsi twagiye ngo tugere ahantu hitwa muri kabimbo abahazi niwo munsi twahuye n'ingabo zari ziturutse ruguru baratugarura badusubiza ku mugorore bahashitse ku wa mbere ku cyumweru kuri uwo munsi ku cyumweru baradukoranya abagabo bose ahantu hari imiyogoboko kwa Mugwema hari abantu bari bakingiranywe mu nzu bashakisha uburyo bogenda kubakura aho hantu kandi bari bagusuwe n'abasirikare uwo mwanya bahamagara abasore kuko abasore ni abantu beza cyane barabahamagara barabwira ati muze mutuyobore ukuntu twagenda ijoro byibura tuyo kuramira bari abantu bagisigaye ngerageza kubabwira ngo se yime kimwe mu manuka ngo mugende muje mu rweba muje kura kuko muramira abo bantu baravuga ati ntizashoboka paka ni ukubanza kurasa bari abasirikari bari imiyogobogo tugiye mu rweba bogaruka bakamarana abantu asirikari kandi kurya nyine ni abanyabwenge kandi baba babizi nyine aho habaye mu ijoro rya kabiri n'umunsi bagiye baragenda ngo shike aho imiyogobogo baraharasa nyine barasaba abasirikari bahari ba bantu bose bari mu rubunga bari bafungiwemo bose nta mu abo bose bararokoka barabazana uwo munsi uko niko byagenze abantu mu miyogobogo abakize bakiri uwo munsi baraza ngo habe kuwa gatatu kuwa gatanu n'uwo munsi bamanutse mu rwego baragenda bamaze gushika basanga abantu bose baha iwacu mu rwego baha mu bivumu abantu bose bishwe abandi bajanywe kwa mboko ariko ubwo kandi abishwe uwo munsi hishwe abagabo hishwe abagore n'abana b'imfubyi abana b'impinja benshi barabica hakaba n'inkomere nyinshi zajanye n'abagabo bahoze bagenda muri Tanganyika babajana za Kamanyura uko niko byagenze uwo munsi bamaze gushasanga bararwana gusa n'abasirikari bakeya ariko basanga abantu bose baragiye n'abandi bose bishwe muri abo bantu biciwe aho mu rwego hiciwe umuryango wanje umudamu wanje n'abana batatu n'abasaza banje n'abakecuru banje n'abakuru banje n'abandi bose tuvukana ubwo ngo bimare kuba gutyo abantu baragenda ngo bagere kwa mbogo ahantu hitwa kwa mbogo benshi barahazi abagabo bose bari bahari niho babohewe bakabashira mu bwato bakagenda kubamena muri Tanganyika nta mugabo havuye haba n'umwe aho kwa mbogo hari umwana umwe w'uruhinja rero yari inshuke inzara iramwica baragenda basasa ku musenyi gusa barafurira ariko abagabo bose naho niho baguye hari abahungu bari bagiye bashoreye inka abahungu batanu ntawumenya urupfu bapfuye bamwe bazagenda babatwikira mu mapini abandi bakagenda babakwega ku modoka barabatwika uko niko byagenze aho hantu abandi ubwo abagore n'abana basigaye barabajyana no mu Kamanyura nubwo bashyize mu Kamanyura haba intambara nyinshi abahungu abana b'inshuke bamaze kubasobanura bose bamaze kuvuga ngo babice bose umunsi ingabo z'u Rwanda zirambuka zirababaka bibone ko umunsi abadamu bose n'abana bose
cy'abantu bashobaguye mu kamanyura abantu bashobaguye kwa mbogo no mu rwego subiye inyuma bukeye abantu bo mu bivumu hari abantu 78 bari mu muhanumu abo nibo bishwe bose barapfa abantu bari hakujya mu magaje abantu 15 bose biciwe hamwe abo niko bapfuye abo bantu bene data twihangane twese ni ikibazo twagize ku banyamurenge wese ku mututsi wese ni ingaruka twagize ariko dusenga Imana byenda izabikora kubasigaye naje wa musaza avuze sinzi kuko abanyamurenge bangana gutya boboneka hano ariko mbonye kabazapfira gushira Imana yacyafite umwanya wo kutubesha abahari n'abandi bose barashaguma babeho ubwo ni ubuhamya bwa mbere ubwa kabiri ngiyeho ngiye kurangiza mu bantu bari bafashwe amateka muri ya ntambara iheruka mu yogobo ubu hashize imyaka 2 n'amezi 4 nijye wari wafashwe dufatanywe n'abantu 39 ahantu twari twihishe kandi abapfuye nibo baturanze iyo twahungiye baraza baradusanga ababembe baratubira ati n'abandi baturangiye baraza baradufata aho hantu badufatiye bahisha abahungu 7 abasore nk'aba babarasiye mu maguru yanje abandi turagenda no mu mutambara twahagize icumweru cyose udushye mu mutambara twahura n'abandi badamu bo mu magungo 6 n'abana babo ariko ubwo ntasiye gupfa turagenda turahoruka baraka nuko niko byagenze ubonye bwacu ni burebure cyane kandi umunsi wa ijoro ryagiye ariko mukuri nuko niko byagenze Imana yaraturokoye mu buhamya rw'abandi bagiye jewe nani mfite umudamu wanje mfite ubunyine n'abana 6 ariko Imana yaraturokoye uyu munsi turi kumwe nabo tukaba tuyashimiye mwese kuko mwakoze iki kintu kingana gutya muzahore mubikora kandi muzamuhora mwibuka uyu mwanya tugezemo murakoze.